sebaba besi. Yego. Papa demokarasi nziza kandi yihuse yihutana iterambere rya bose apana iterambere rya bamwe gusa umusaza w'ukuri umunyapolitiki mwiza w'amahoro kizigenza umusaza impirimbanyi kabuhariwe mpuzamahanga mpuzamakungu ku buryo isi nayize umudugudu muto cyane ku buryo hirya hino mu majyaruguru y'isi majyepfo y'isi burasirazuba bw'isi n'iburengerazuba bwayo bw'iyo si n'ubwa afurika n'akarere k'ibiyaga bigari no mu rwanda ku bw'umwihariko mu gihugu cyacu gakondo kanani y'abanyarwanda nshinze ibirindiro bikomeye by'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu n'inshuti zacu z'abatari abaruda zidushyigikiye no ku isi yose nk'umusaza impirimbanyi irimbanira uburenganzira bwa kiremwamuntu ku isi yose cyacu kugira ngo kigende neza bikigendekere neza mpirimbanya mpirimbanyi mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu utegura nkigisha ibitekerezo byiza nkigisha n'ubwenge n'ubunararibonye bwiza bw'inyangamugayo ryahamye na gahunda nziza rero ni muri urwo rwego rero tuba tubifuza ko abantu bose bagira amahoro kandi amahoro samahane kandi amahoro ashobora gutuma buri muntu abona amahoro n'umugisha kaboni haho akatunga agatunganirwa ibi ntagire ibimukungurira imitungo itamukungurira itagira uwo isema bityo rero aho kugira ngo bagire ibibasema cyangwa bahuhotera abandi ibyo byose turabyamagana ariko hakaba akarere k'ibiyaga bigari gafite ibibazo ushingiye muri Kenya mu gihugu gikora ku nyanja umutekano muke bwose bwinjirira ku nyanja ubundi bukinjira ku bibuga by'indege nyanja y'Ubuhinde niyo nshaka kuvuga n'ibibuga by'indege nka Embakasi Airport aho muri Kenya na gari ya moshi no n'ibinyura ku mipaka yo ku butaka abaturage rero muri Kenya bakaba bafite ubu ibibazo hakaba hategekwa perezida William Ruto uwo Ruto rero akaba yarashyizeho amategeko nk'ay'i Rwanda yo kugora no kugorofanya rubanda kandi rubanda ntiruri tayari kumva ibyo bintu rero Ruto yigize bagiye babyandura muri African Union na East African Community byagoye abanyafurika ku buryo abanyafurika ntibagishira uturaso ku mubiri bityo rero ku banyarwanda ku bw'umwihariko abamasayi mu Rwanda batembereza n'abatemberezi n'abazunguzayi umunyarwanda w'umutemberezi w'umuzunguzayi we bakamufata bakamunyaga ibye bakanamufunga n'ibye bakabitwara akarengane k'ibiheka umutemberezi uwo muzunguzayi uwo munyagataru mu Rwanda yaragowe iyo politike rero yose yabangamiye abaturage b'abakene na za cyagwa n'ibiki byose byabaga bifitiye abantu bose umumaro n'ibitari ibyo n'ibiki byose kubasenyera kubaterezwa cyamunara benshi ntibige akiga bamwe abandi badafite minerivari badafite amiko no kurya no kubaho ubukonde nibo bakene batagira ibibanza batagira amazu ibyo byose ushize hamwe umuba w'impamvu kayegeranya wahita ubona ko abanyarwanda bagowe iby'akarusha noneho aho muri Kenya Ruto agomba guhita aha abanyakenya amahoro bikumvikana bigahita biburutsa abana akagenda tuguhaye ikaze komera son excellence le president wa baruda na baruda kazi president ya president papa demokrasi seki kubo fred barafinda komera cyane dukomerane twese hamwe ngira ngo ngutangarize yuko abanyarwanda bo mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo bakubonamo nka perezida w'icyerekezo abanyarwanda bose bifuza kujyamo yego ibyo rero akenshi babiterwa n'uko ibitekerezo byawe ari
ry'inyamibwa kaba mu banyarwanda bose ku mpande zose yaba umwana yaba urubyiruko yaba ibikwerere ndetse amashigisha abashesha kanguhe bose babona ko papa barafinda ariwe president visionnaire umudemokrate nyawo akaba ariyo mpamvu twe tubona itegeko nshinga ry'u Rwanda bagorofanyije bagahindura ingingo y'ijana n'imwe bakarifata ku ngufu zarengeraga rubanda bakarigorofanya batyo 2015 bakarifata ku ngufu yego bakubitwa inyundo ku mutwe yego bakarisatura bakarica n'amabere bakarigirira nabi muri make ubundi rigacibwa umutwe n'amabere birumvika kandi itegeko nshinga ni ryo ryonsa abene gihugu rigahonyorwa yego kagandagurwa mu kirundi no mu kinyarwanda rikitwa no mu giswahili wariri wuwa wariri kanyaga wariri shika kimakanyago yani mu kigande barita papa barafinda tuziko utanya unegarwa ijambo ndu mutarifana birumvikana itegeko nshinga ryarengeraga abanyarwanda bose bararinze ku ya rukamba kugira ngo the written constitution ryababuzaga babikure mu bundi bajye bishiriramo ibyo kugorofanya rubanda ubundi rubanda barugira abapangaye ku buri kimwe cyose kuri 15 z'ukwezi kwa 7 2024 turifuza yuko utazadutenguha tukaba tukuri inyuma ibitekerezo byawe turabishyigikiye imigambi yawe niyo yacu ibyo ushaka ku gihugu impinduka wifuza muri politiki nizo natwe turwanira inkoko niyo ngoma kuri 15 z'ukwezi kwa 7 2024 ibibera Nairobi abanyakenya kimwe n'abanyarwanda twese dukeneye impinduka impinduka igiye guhita yuzura muri Kenya hose imanuke mu bihugu bihana imbibi na Kenya muri Uganda bite bikomeza no mu bindi hari abatanzania bo baba bayirebera ahitegeye noneho hariya kuri Ethiopia hariya za Sudani ya Majepfo n'ahandi n'ahandi henshi za Somalia ego ibintu ubu ngubu revolution irahiye muri Afrika muri make yuko tuzazifatisha mu kabiri urakoze tukuri inyuma komera na demokrasi yawe gifute tukuri inyuma yego murakoze cyane mperembanye mukomere banyarwanda kazi banya East Africans banya Afrika mwese twese hamwe mu mujyi umwe twerekeza mu murindi wa demokrasi nziza kandi yihuse herekejwe n'umurindi w'Uwiteka mwese amahoro masamasa umunyapolitike mwiza w'amahoro perezida nyawe batazaba tekinika rwose bababeshe